Ese muratekereza kariya gatabo Alice afite karimo ibiki, ari biki yandikamo, ko Lucky ari kuza ari gushaka kuba yakamubazaho, agahita yijisha, agahita azana ikindi kiganiro, akazana ikiganiro cya Hono, ntabe ashaka kuba yakavugaho? Mwabyumviye neza ukuntu Lucky yaramubajije ati: "Nta muntu urimo gushaka uwabuze, nta muntu ujya ushaka uwabuze." Ariko mwabyumviye neza ukuntu Alice yahise yijijisha, agahita azana ikindi kiganiro. Yazanye ikiganiro arimo kuganira kuri Hono, arimo abwira Lucky ibyo Hono yamubwiye, ukuntu Lucky yitwaraga mu bwana bwe, ukuntu ngo yananirwaga kwiga, ukuntu papa we yamukubitaga. Ese muratekereza ari biki byaba biri muri kariya gatabo, ko tubona ko uyu mukobwa Alice adashaka ko bakaganiraho, adashaka ko Lucky hari ikintu ashobora kuba yamenyaho? Muratekereza ubundi ari ibiki yandika muri kariya gatabo? Reka nongere mbahe ikaze, bakunzi ba filime yacu, kandi mbasaba kugira ngo mukande subscribe, mufungure inzogera, maze dukomeze kugenda tubana muri ibi biganiro gatanu kuri gatanu, twiganira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Ndabasaba kugira ngo mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu mubona biruze kuba byagenda, ndetse n'ukuntu mutekereza aho biruze kuba byaherera. Ese muratekereza Alice ari igiki yandika muri kariya gatabo, ko tubona ko adashaka kuba akaganiraho, adashaka ko Lucky amenya ibintu birimo? Lucky ari kugira ngo azanye ikiganiro cya kariya gatabo, maze Alice nawe agahita azana ibindi biganiro, mbese ntagashaka ko baganira ku bijyanye na kariya gatabo. Ese muratekereza ari ibiki bundi yaba yandikamo? Reka rero mbasabe kugira ngo ibitekerezo byanyu mudusangize, kuko ni iby'ingenzi. Mutubwire uko ibintu muri kubona biruze kuba byagenda, ndetse n'aho biruze kuba byaherera, maze dukomeze kugenda turyoherwa na filime yacu, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Weho urimo kudukurikira, ndagusaba kugira ngo ukande subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bitazajya bigucika, ndetse ujye ubibonera ku gihe, dukomeze kugenda turyoherwa na filime yacu, tunarushaho kugenda dusobanukirwa. Ahangaha tuganira kuri filime yacu The Homeless Girl, kandi uru ni urubuga rw'abakunzi b'iyi filime. Niba utari wakanda subscribe rero, ni umwanya mwiza wo kuba wayikanda, maze tukarushaho kugenda tubana muri filime yacu The Homeless Girl. Reka rero mbashimire mwakomeje kubana natwe muri kiganiro, ndabakunda cyane. Ciao ciao, nawe utaha.